tubonye ibya Wisdom Kayonza atugezeho noneho ijambo rirambuye yatugeneye kuri uyu munsi, ndetse ari kaze n'umuyobozi wacu turi aha ngaha cya wa Wisdom School. Nani twitaho turagushimira, turaguhimbaje kubw'uyu munsi, tugushimira uburinzi bwawe, tugushimira urukundo rwawe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uwiteka rero ni ukuri nta kiguzi na kimwe twabona twakwitura gihwanye n'imirimo dukorera. Ikintu cya mbere ni ukuri tugutuye ni imitima yacu nayo nubwo itaboneye, ariko turakwinginze kugira ngo amaraso y'umwana wawe Yesu Kristo aya masaha tweza dutunganye, maze utwakire ibyo tuvuga, ibyo tugiye gukora byose bibi hano kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Kristo mwiza rero ni ukuri wakoze, waturemeye uyu munsi, tuvuye mu gikorwa kimwe tugiye no mu kindi. Reka ubane natwe buri wese we mu ruhande rwiwe, byose ushaka no gushima none n'iteka ryose. Amen. How do you feel? Are you sure? Yes. Do you know why we are here? Yes. Yeah? Yes. Okay. Byokuri ndishimye. Bitewe n'akazi kenshi mufite n'ibindi bitandukanye mwagerageje rwose. Abandi mwagere hano ku gihe. Kandi mu byokuri ntabwo turi ubatengu. Turakomeza dukora ibyacu bikenewe. Ariko rwose mudushyiremo imbaraga ko mwabikoze, ndabizi ahavuye aba hashaka kwiyongera kuba nk'abangahe n'igihumbi, kandi murabishobora, murabikora. Mufite ababyeyi b'inshuti zanyu musengera, ku baturanyi n'ahandi hantu. Twebwe turi abarezi kandi nicyo tugiye gukora, kandi nicyo tukora kugira ngo ejo bundi bikora byacu bigaragare. Bitagenze neza murabizi nuko bigenda mu buzima, byose ntabwo byagenda ijana ku ijana. Gusa mu by'ukuri urebye n'aya magambo umunsi no kwishima na magambo menshi mfite, ariko ntabwo nagenda nanone ntababuye kariya kantu ko dukeneye abandi bana. Iyo tubaye twese benshi birashimishije cyane. So ni karibu hano, ni mu rugo rwose, mugomba gutuza, nta kibazo rwose, ni karibu. Murakoze cyane. Nagira ngo rero nk'umwanya umuyobozi wa nasare cyangwa se w'ishuri ry'incuke ari we Zereberi. Ni igitangazo gikomeye cyane kubona abantu batangira umwaka bakawugeza amahoro. Mu by'ukuri ndi class teacher cyangwa ndi umuyobozi w'ishuri rya gatatu ry'incuke hano muri Wisdom School Kayonza. Twatangiye turi abanyeshuri 7, tugeze ku banyeshuri 8. Murumva ko ari ibintu bitoroshye kandi ari igitangaza gikomeye. Nta n'umwe wavuyemo, nta n'umwe wenda wabuze ubuzima cyangwa izindi mpamvu. Ibyo ngibyo turabishimira Imana. Mwamfasha tugaha Imana amashyi. Muyobozi wacu ndagira ngo mushimire aba babyeyi cyane muri uru rugendo. Ntabwo ngiye navuga ko nabyishoboza, ngira byose nshimira Imana, ariko aba babyeyi ndagira ngo mbagushimire cyane. Wenda ntabwo mukunze kuba muri hano cyane, ariko n'ababyeyi dufatanya mu buryo bwa buri munsi. Ibyo nagezeho, ibyo abana babigezemo, harimo uruhare rwabo runini cyane, kuko urebye abana kuba wavuga ngo ntabwo barwana, bagerageza kwita ku byo basabwa byose, bakagerageza gukora ibyo basabwa mu bijyanye n'imyigire. Nta mwana ngirana ikibazo nawe ngo yagize ibikoresho, oya, ibyo ntabwo bijya bibaho. Ni ukuri babyeyi namwe ndabashimiye. Wenda nubwo badahari, to our teachers.
parent for work I do. Everywhere I go, people admire me. I am what I am. n'ibindi buganda murakoze cyane. Icyongereza barakizi bararushye ndanumva babyina ubu barushye rwose, ariko tubatezeho byinshi n'abarimu barabidufashamo. Abana bacu bafite ahantu bakuye n'ahantu bageze. Rero tuzimye mu magambo, tugiye gukomeza hano Wisdom School. Duha agaciro cyane umuntu wita umubyeyi. Niyo mpamvu kano kanya tugiye guha ijambo uhagarariye ababyeyi kugira ngo aze nawe avuge ijambo mu mwanya w'ababyeyi bose barerera hano muri Wisdom School. Abahagarariye Wisdom mu Rwanda, nyakubahwa uhagarariye Wisdom hano muri Kayonza, ba nyakubahwa ababyeyi, ba nyakubahwa abanyeshuri bacu, Kristo Yesu akuzwe. Uwiteka abahire. Kristo Yesu akuzwe kubera yuko iki kigo twaragikunze, ariko tukaba turi abakatolike, kubabwira ngo Kristo Yesu akuzwe ntibibatera ikibazo, ntabwo tubuze kubakunda. Bityo rero uyu mwanya ni uw'ibyishimo, turishimira abana bacu ibyiza bamaze kugeraho, ibi bamaze kutwereka. Mbere na mbere rero muri iri jambo nk'iri ngiri ry'ikaze duhawe, twabanza gushimira uburere tubuvuke. Abana bacu barerekana uburere buhagije, kandi ndakeka nashidikanya amasaha menshi nayo bamara hano, uburere babuvomye aho ngaho. Gutekereza mu rurimi rwacu rwa Kinyarwanda, mu rugo amago menshi dukoresha Ikinyarwanda, bityo umwana wavutse mu rugo runaka ruvuga Ikinyarwanda gusa nawe avuka agatangira kuvuga avuga Ikinyarwanda. Mu myaka 2 rero 3 tukabohereza ku ishuri, ibyinshi bavomye bitandukanye n'ururimi rw'Ikinyarwanda babivomye hano ku isoko. Niyo mpamvu ufasha akanya ngo tubanze dushimire abarezi bigishije aba bana, ndetse dushimire na Wisdom yose muri rusange. Ababyeyi mufashe dushimire. Umurava n'impinduka bagiye batugaragariza, twabasaba ko zitazigira zitezuka. Mu by'ukuri iyo ugeze hano ishusho yaho ihita ikwereka urukundo. Umwana akinjira hariya muri gate portal, akibona umwarimu ahita yirukanka, bivuga ngo birenze urwego rwo kuba umwarimu, ahubwo ni umurezi, ni umubyeyi. Ibyo bintu turabibashimira. Urukundo abana n'ababivyemo, tukaba tubasaba ko rutazatezuka, muzakomeza kubarwa mu rukundo, kandi mukanakomeza kubabibamo icyizere cy'ejo hazaza. Tunaboneraho gusaba, burya ishuri rivuga byinshi, rivuga uburere, ariko hakazamo n'ubwenge. Burya uburere ntabwo umwana yabufata atabasha no kumenya ubwenge. Bityo rero umwana woherejwe hano ku ishuri, icya mbere ni ukugira ngo azahavane ubwenge buzanamufasha kugira uburere aho ari hose. Ubwo bwenge buzafasha umwana kubona ikibi, amenye ko ari ikibi, abone icyiza, agire n'umutima wa gikristo wo kwibaza, ese njye mu kibi njye mu cyiza. Rero nk'ishuri ryacu ko akenshi ryigisha gukunda Imana, twizera tudashidikanya ko abana batazahitamo ikibi, ko bazakomeza guhitamo ibyiza.
kandi bikazabayobora bikazabageza mu busaza bwabo. Umunsi nk'uyu nguyu rero tugarutse ku masomo, umukuru w'ababyeyi ba Wisdom yahoze ambaza se haba hari impinduka. Ngewe ku giti cyanjye mfite hano umwana umwe uri muri top nyine n'undi uri muri P1, ariko iyo bari mu rugo mba numva mfite ibyishimo kuko ibyo bavuga binyereka ko hari ibintu bavoma hano ku isoko. Sinzi niba mbeshye, iki cyongereza abana bari kuvuga hano mu rugo nicyo bakoresha, ahubwo turababangamira kuko dukoresha n'ikinyarwanda, bo niba banashaka kuvuga ikinyarwanda mu rugo baba baganira ari babiri, ibyo bavuga byose bakavuga mu cyongereza. Nkibaza mu y'iminsi mike, gihe cy'amezi atageze 9, ni gute umwana aba amaze kuvoma bino bintu bingana gutya. Rero tugakomeza gushimira abarezi babana n'abana bacu, tubasaba gukomeza kubaha ibyo byiza no gukomeza kubakuza mu bwenge kugira ngo ejo heza habo hazabaryohera. Nanone nkakomeza nsaba bari mu barezi dufatanyije kurera aba bana mureba, ntabwo banganya ubushobozi bwabo bw'imbaraga, bwaba n'ubwo mu mutwe mu gufata ibyo bize. Tukaba twabasaba kujya mukomeza kwibanda ku bana, mubana nabo umwe kuri umwe, mukamenya intege nke aho ziri n'uburyo ki mwamuzamura kugira afata abandi, bityo Wisdom yacu izagere ku isonga buri mwana wese ashoboye. Muri aka kanya rero ntizimbe mu magambo, nasoza komeza kwifuriza abana bacu bashoje kino cyiciro kuzajya mu kindi no kuzakomeza kwitwara neza. Barakagira Imana murakarama. Arakoze umubyeyi, ndanamushimira cyane. Tumwita Papa Benito, afite umwana witwa Benito, aduhora hafi cyane, uze ku ishuri akatubaza uko bimeze. Turamushimira cyane, atuba hafi. N'abandi babyeyi natwe tuba hafi. Tica yabivuze ntabwo mbisubiramo cyane, ariko muri ababyeyi beza. Rero hano hari ababyeyi badafite abana muri nasari, barimo baribaza ngo Bakoze ngo aho ntibigarukira muri nasari gusa. Oya, ntabwo bigarukira muri nasari gusa. Niyo mpamvu hano buri shuri ryose ryarateguye, tuzi ko tuzabona umwanya uhagije, ariko bakuru babo nabo bavuze bati reka ducisheho akantu gatoya twakira ijambo ry'umubyeyi, hanyuma turakomeza nyuma yayo. Tubahaye ikaze. Before you is primary for heroes. We are going to present a poem entitled to The Torturer of Animals. Hey, Mr. Torturer of Animals, you have made me miserable. Day in, day out, you think of new tricks of making me unhappy. Hey, Mr. Torturer of Animals, why don't you take me to have my breakfast early? You make me miss most of my meals, staying hungry the whole day. Hey, Mr. Torturer of Animals, you keep me tethered to the tree all day, keeping me in the cold every night. Yet you are comfortable in your house. Why are you unfair, Mr. Torturer? Hey, Mr. Torturer of Animals, please, no one
upon you and pay for your purity. Our dear guest of honor, political leaders, religious leaders, invited guests, our dear Christians, parents, ladies and gentlemen. On behalf of my fellows at Primary 4 in particular, we are so honored to have a chance on such a day in our life to have a word to all the people gathered here. Before you, I wish to convey our sincere thanks to our teachers and entire staff of Wisdom School Bakoze, who have always worked together to help us to the level we are now. Our achievements are not only in academic but also trained those moral and spiritual values. This had helped us to have discipline in us. Special thanks goes to our primary 4 teachers for having us in their heart. This has been identified in their actions, both class and outside the class. Once again, I wish to thank our director and head teacher in a special way. Parents and teachers and parents for organizing this function, which is a wonderful trademark of our school. Here there is something unique, which is our graduate of top class. We are ready to welcome you in primary coming next term 2022-2023. I would like to stop here and wish you wonderful days when you are still here and where you go. May God bless you. Happy holidays. Dear viewers, before you is Primary 4 Heroes, presenting a dialogue. All occupations are important. A doctor is more important than a mechanic. Why do you say so? A doctor treats sick people. Yes, but the teacher is better than a mechanic. What about a builder and a teacher? A builder is better because he builds our houses. A teacher is the best because he teaches all of them. Listen to me, all the occupations are important. Bye, our assistant. Good night, director. Goodbye, our teacher. We shall. Aba rero kano kanya nagira ngo mbwire teacher wa Kayonza hanyuma nawe aze atwakirire umushyitsi mukuru w'uyu munsi. Murakoze. Arakoze cyane MC. Umucyo wacu rero abashyitsi nibo tuvuga nyuma. Abantu bazi ikiganiro ngo kumusembiye kabadeka kodyo. Inyarwanda bo simbizi. Ariko hano dufite director wacu. Nanga ni director gusa. Ariko no mujyanama. Mu gihe ningiye muri Wisdom umuntu agerageza kukwereka. Abandi bayoboza araguhamagara yaguhamagaye Mana yanjye uyu munsi none se bimeze bite? Gasarahamagaye kumva watiti. Ariko waraguhamagara kumva nta kibazo. Kandi iyo ribaye nikosa akakuyobora akakoya rero akakugira inama. Sikubavuga mu Kinyarwanda. Akakugira inama. So nagari okay ni umuyobozi ndimo ndashakisha ijambo rizima nakoresha. Ariko rebe ni umuntu nka umwarimu muri make. Urabizi neza ko buri munsi turiga tuyigishwa n'ibintu bitandukanye n'abantu situation ndetse n'abantu bandi. Gusa mu iki gihe cy'umwaka tubanye ari byo maze kwiga. Ari byo maze kumwigiraho rwose kandi birafasha cyane. So muyu mwanya rero munyemerere twakire umuyobozi wa Wisdom teacher Eddie. Nago narinzi neza ko ari boneke cyane ariko ngizo mugisha biya no mugisha bari bize cyane. Rose teacher Eddie karibu. Bandi babyeyi bacu ba Wisdom Kayonza.
Uwiteka abahire ababyeyi. Iyo ndamutso menya atari idini ni ya Bibiliya. Uwiteka guhire, Uwiteka gumugisha. Abanyamadini bazanye Yesu akuzwe, Yesu ashimwe, Imana ishimwe, ariko ikiri muri Bibiliya ariko kinahuza n'icyo Abayisilamu bavuga assalamu alaikum, assalamu alaikum. So, harimo amahoro, niko byanditswe haba muri Korowani muri Bibiliya. Ariko igihe abantu bahura n'umuntu ngo waramutse, urambaza ibyo ubona nkaho niko Abanyarwanda bavuga ngo naramutse, yego naramutse, napfuye se byagenda bite? Gasanga abantu barabaza, garagara ko Abanyarwanda kubaho kwabo abari nk'amahirwe, ariko nizere uko twaremewe kubaho ngo dukore ibyo dukwiriye gukora. Indamutso rero burya iri muri Bibiliya ni Uwiteka guhire, niko niyo nsomye Korowani nicyo nsangamo. Izindi ndamutso ntabwo nzanze gushima Imana, Yesu ashimwe, Yesu akuzwe, nta kibazo, ariko kuko wisdom school ntabwo ishingiye ku idini. Wisdom school ntishingiye ku idini, dushingiye ariko twemera igitabo cy'Imana. Iyo tugisoma tuba tuzi ko ibirimo byose ari Imana bitubwiye ko tubikora, kandi iyo umuremyi agutegetse ugomba kubyemera. Reka mbashimire mwese rero babyeyi, nyakwaha muyobozi uhagarariye ababyeyi, banyakwaha ababyeyi, namwe bana mwese muri hano ndabashuhuje. Uwiteka abahire kandi. May God bless you guys. May God bless you too. Now you have to add the teacher Eddie. May God bless you. May God bless you, teacher Eddie. Very good, very good. Do you greet your parents in that greeting? Yes. At home? Yes. Oh, thank you. Do it. That's the greeting, yeah? Yeah. Kubw'uyu munsi rero banyakwa mwese muri hano, mfite ubutumwa butatu. Ubwo ndi buhe ababyeyi, ubwo ndi buhe abana, n'ubwo ndi buhe abarimu bagenzi banjye. Ndabanziriza ku bana. Sinzi niba abana bose bari hano. Teacher, I would like to get all children here. Please make it before I talk. Ubwo abana badahari reka banze ku babyeyi. Babyeyi reka mbashimire cyane uburyo mwemeye no kubyemera no kubyumva mukaduha abana muri Wisdom School. Wisdom School ni ishuri ririho rifite intego. Intego ya Wisdom School ntabwo ariho kwigisha gusa, ahubwo Wisdom School ifite intego ebyiri. Iya mbere ni gutanga, ni gufatanya n'ababyeyi gutanga uburere, kuko iyo uburere buhari n'uburezi bubona umwanya. Ushobora kubona uburezi ukamenya imibare, ukamenya indimi, ukamenya byose, ariko iyo nta burere buhari byose bipfa ubusa. Icya mbere rero ni uburere. Uburere abana bahabwa n'ababyeyi, uburere natwe abarimu dutanga, hanyuma hakazaho uburezi. Ubundi mu kuzamura aba bana bacu amashiga ni atatu. Ubwa mbere ni umuryango, ni ababyeyi. Aba kabiri ni ishuri, n'ishiga rya gatatu ni umwana. Kuko iyo umwana atemeye ibyo tumuhaye buriya aba ari ikibazo. Ndashimira rero abana kuko bemeye inama ababyeyi babahaye mukabaduha, hanyuma bakemera ibyo tubaha. Ayo mashiga rero uko ari atatu yadakora buriya nta cyagera. Niba umubyeyi atabonetse ngo atange uruhare rwe, mwarimu nawe ngo atange uruhare rwe, umwana nawe atange uruhare rwe, nta musaruro dushobora kubona. Ndashima rero ko twese muri uyu mwaka ushize nk'uko byavuzwe hari umusaruro mwiza wabonetse, kandi koko reka mbizeze ababyeyi umwaka utaha twari dutegereje gusa ngo tumenye ko abana bahari. Umwaka utaha muzabona ibikubye ibyo mubona inshuro si 100 gusa, ahubwo ni 1000. Hazahinduka byinshi. Ndasaba imbabazi ku bitaragenze neza.
ariko reka mbizeze ubwo abana tubafite bakaba kandi bagiye gutuma n'abandi bana baza, kuko hano duteganya abana 600 ndetse barenga 600 nibo babanza. Dufite ibyumba byinshi hano, byinshi cyane, ndetse iki kigo ko bigaragara gifite ibintu byinshi biruta ibindi bigo dufite bya Wisdom School mu gihugu, kuko dukorera mu turere 12. Wisdom School irahari, n'ubu hari uturere abayobozi b'uturere bari kuduhamagara, ariko ntabwo tuzi ko tuzashobora gutangira uyu mwaka bitewe n'uko tugomba kubanza twubaka ibyo twatangiye umwaka ushize. Ubutumwa rero nabwiraga ababyeyi, cyane navugaga ibyerekeye amashyiga 3. Tunashimira abana, muzadushimire n'abana mu rwego dutangaje, kuko aba bana bemeye kwiga umwaka wose, na niyo mpamvu turi hano. Umwana wanze inama mwamuhaye ntabwo ari hano, ntabwo ejo bundi azabona amanota. Tugashimira n'abarimu bakoze uko bashoboye kugira ngo uyu munsi tube tumeze uko tumeze. Ikindi nshaka gutanga ubutumwa ni ubutumwa bw'ikiruhuko. Ibiruhuko niho abana bapfa, kandi burya iyo umwana amaze gupfa mu bwonko, ntabwo ubwonko bw'umwana cyangwa bw'umuntu bujyanwa muri garage ngo bwongere busubizwe kuri gahunda. Kaba nabasaba rero mu kiruhuko kwaba bana mu barinda, bagomba kurindwa, kuko ni izahabu zikomeye cyane. Iyo utamurinze baramukwiba, iyo bamaze kumukwiba mu bwonko abagiye. Wenda nabo ndaza kubabwira icyo ndibabwire mu mwanya. Icyo nabasaba rero, mubarinde televiziyo. Televiziyo muyibahe namwe muhari. Televiziyo iriho uyu munsi yica abana. Iyo mubaretse ngo babe kuri televiziyo, televiziyo ntabwo irera. Televiziyo ni igikorwa cya Satani cyo kwangiriza ubwonko bw'urubyiruko. Umuntu mukuru aba afite akazi kenshi, ashaka ibyo byatunga umuryango, ariko abana bo iyo yicaye kuri televiziyo, ibintu byose bijya mu bwonko hariya, kandi bijya mu bwonko nibyo atanga. Usanga rimwe na rimwe iyo ababyeyi batitwaye neza, ukabwira umwana utahaguruka avuye mu biruhuko ririmba, aguha za ndirimbo zose, ugasanga zafashe umwanya w'imibare, zafashe umwanya w'indimi, zafashe umwanya wo gutekereza, ugasanga umwana ari muri ibyo bintu bitagize icyo bimumariye. Ntabwo mvuze ko kureba televiziyo ari bibi, ariko noneho iyo uyimuhaye mu kiruhuko, aza rwose nta kindi yibuka uretse ibyabonye hariya, kandi ugasanga nibyo byatwaye umwanya munini. Aya matelefone dufite muyabarinde, nayo afite YouTube ariho ibintu bidasobanutse. Mwabana mwe mukunda kureba televiziyo n'ibindi, ariko nta byiza birimo. Mujye mureba televiziyo papa hari na mama hari, kuko ntiyakwemera ko mureba ibibi. Habonetse umuntu kuri televiziyo wambaye ubusa, ntiwabyemera. Habonetse televiziyo abantu bari kuri televiziyo bakora ibidakwiriye, tushobora kubyemera. Ariko iyo udahari cyangwa se ugasiga urufunguzo no mu cyumba ajyamo, kuko abana bashaka kureba ibyo. N'abakozi mufite mu rugo burya nabo ntabwo nizera ko aribo barezi, bafite akazi kabo baje gukora, na benshi bashaka kurerwa. Bisaba rero ngo nabo bahabwe amabwiriza, kuko uyu mwana yamaze kwangirika nta handi wamujyana muri garage ngo bishoboke ko asubira. Ikindi twanabasaba nuko aba bana mu badufasha, you guys children, reka basabe abana, mbere yo gusohoka ngo ujye hanze, ubanje wasaba uruhusa. Nta mwana usohoka ngo ave imuhira ajye hanze adafite uruhusa rw'ababyeyi, kandi bamenye igihe muri bugarukire niba bemerewe. Niba ugomba kujya gusura tantine, gusura uncle, please don't go without any permission from the parents. Tubyumvikanyeho? Yarge wavuga ngo papa yagiye gukora, mama yagiye gukora, ukanyururuka. Nitubimenye, ntabwo uzadukira. Yahantu hose umaze kubona iki uruhusa, icyo kizakurinda, kuko ushobora kugera imbere hari ugahura n'ibisimba bikakurya, ugahura n'abana babi bakakwangiriza ubwonko,
mama na papa bagomba kumenya aho wagiye naho uri bujye bakahamenya, n'igihe ugaruka imuhira bakabimenya. You get me? That's great. Reka nje rero ku bana, ababyeyi ndumva nababwiye make ariko ibyinshi ndumva mubifite. Ndongera nagaruka. You children, may God bless you. May God bless you, teacher. Yes, uyu munsi wari umunsi wo gushimira abana bose, umwaka wose mumaze mwiga muza ku ishuri, tukabashimira uburyo mwatanze igihe cyanyu mugakora ibizamini, umwaka ukabura arangiye. Ariko kuko tutagira iminsi ibiri, twayifatanyije no kugira ngo aba bana bakore graduation, kuvuga ngo bave mu cyiciro cya mbere bajya mu cya kabiri. Mwese rero turabashimye mu izina rya Wisdom School, turabashimye pe. Ariko icyo mbasaba, reka wenda ngene top class stand up. Yes, oh right there, stand up. Oh great, these are top class. Top class rero ubu mwavuye muri nursery, mu mashuri y'inshuke, ubu mwinjiye muri primary, ntabwo mukiri impinja. Bibasaba rero, come here, come over here. Okay, some 4 there and 4 this way. Okay, right? Other there on line. Okay, you are 4. All right. Right, go there. It's okay. All right, all right, all right. Okay, good. Good. Can you look at me? Reka mbabwire rero. Munyemere mvuge namwe Kinyarwanda nubwo ntabyemerewe muri Wisdom School. Ya? Kiretse mu ishuri turi kwiga Kinyarwanda. Ubu rero ntabwo mukiri. Yeah, no, please. Let me today so that the mother. Oh, very good. Aka kana kati bwose ntuvuga Ikinyarwanda. Very good. Ngo mu rugo niko yategetse. Oh, that's good. Bigusaba gusa. Mbaye gusa. Ndababyeyi bumve. Ariko mu rugo tuzemerere mu rugo kwa mu Kinyarwanda. Uje wigisha mama na papa Icyongereza, sibyo? No baragikenere. Very good. It's really good. So, mwanyemere kuba Ikinyarwanda? Yes? Reka mbabwire icyambere. Wenda ndajya mu Cyongereza. Iyo umuhaye kayijya ugomba kwifata neza, aba ari amafaranga yawe. Imyambaro, impapuro, amakaramu, ntabwo mukiripira. Niyo mpamvu nibahe certificate, diploma bigaragaza yuko mwamaze gukura. Nizere yuko you guys, my dear children there, namwe ariyo gahunda. Isuku kuri mwese, amenyo, imyenda, umubiri, byose isuku. May God bless you. May God bless you. Isuku mu kiruhuko, kwiyuhagira, gusasa uburiri bwanyu, gutunganya gahunda zose. Reka nsoze ijambo, ariko babyenge kubamenyesha yuko Wisdom School kubaho kwayo iriho itegura aba bana bacu kuba mu Rwanda no kuba ku isi hose. Reka mbamenyeshe yuko iby'abana biga hano muri Wisdom School nibyo umunyamerika aba yiga, nibyo umunyakanada aba yiga, nibyo umwongereza aba yiga, nibyo abo muri Australia baba biga. Hari ibihugu bimwe twarenze twebwe tutakiri kumwe nabyo, nibyo umwana uri muri Uganda aba yiga. Hari ibindi bihugu twarenze. No vuga ngo iyo tubigisha, iyo dutegura ku buryo umwana yavuye hano ahagiye hose ku isi bamuha ikizamini bagaragaze aho ukwameze. Hey teacher, mutangira iri shuri uyu mwaka ushize, there were no interviews, nta bizamini mwakoze. Ariko umwana wese winjira muri Wisdom School akora ikizamini cyo kwinjira kugira ngo turebe niba level bazanye ingana ni abana bacu, tumenye niba bari hasi cyangwa bari hejuru. Kuba hejuru ndumva bitari byo bataturenza, ariko at least
turebe niba bashobora kwigana n'abana bacu, turebe niba bashobora kudukurikira. Niko binakorwa uyu mwana wacu agiye mu Burayi, agiye muri Amerika, agiye muri Canada, nicyo bakora bamuha ibizamini. Ariko reka mbabwire, abana bose bavuye muri Wisdom School nzi barenga 50. Wisdom School yatangiye mu 2008, itanga gukora ibizamini bya leta mu 2012. Kuva icyo gihe abana batangiye kujya ku isi. Hariho abana bagiye bajyayo babaha ibizamini, bakabona ikizamini bamuha niki, mu ikizamini cy'imibare bakamuha icyongereza, bakamuha icya science, bakamuha na computer. Ariyo hano mugomba gushyiramo imbaraga. Abana bacu bagiyeyo bavuye Musanze, bose abenshi babasimbukije amashuri bari agiye mu wa mbere secondaire, bakamuha secondaire ya kabiri. Byatumye Abanyamerika, Abongereza ndetse n'abandi bagiye babimenya batwoherereza abana. Twari dufite abana barenga 25 mbere ya covid yabasubije. Ariko uyu mwaka turakira n'abandi bavuye muri za Canada, bitewe n'abana bacu bagezeyo n'imyitwarire yabo n'imikorere yabo. Icyo ndi kubamenyesha rero nuko aba bana ubu dufitanye amasezerano n'amashuri arenga 78 muri Canada. Umwana wawe uvuye hano muri Wisdom School ukifuza ko yajya muri Canada, muzatubwire tuzamushakira ishuri yigamo, upfa kumwishyurira gusa umwana azagera, kuko bazi yuko ibyo twigisha bimeze nk'iby'iwabo. Gahunda yabo niyo dufite. Kibanga rero kuba iyo baje gusaba akazi muri Wisdom School basabe certificate, twabaza ese waba warize muri nursery, bo kuko nursery zatangiye cyangwa aya mashuri y'incuke yatangiye mbere kera, mubaza niba iyi certificate ifite. Birashoboka rero muri East African Community iyi certificate murebe uburyo muyifunika, muyibike. Umwana muri university ashobora kuzayikenera. Hari n'igihe nk'ubu dufite nk'amashuri ya university, amashuri akomeye ya university muri Amerika, mu Bwongereza no muri Australia no Dubai. Turi gushaka gukorana kuko tugeze mu mwaka wa 6 secondaire, mwaka wa 6 amashuri yisumbuye. Mu byo babaza abantu baravuga batari ko se certificate wabonye cyangwa se impamyabumenyi wawe warabonye mu buzima n'izihe? Akanako iyo ugakubisemo barakabara bati niyo urayifite. Yajya ku wa 6 niyo urayifite. Yagera muri secondaire ya 3 niyo urayifite. Yagera mu wa 6 secondaire niyo urayifite. Bituma kumwemera. No muri Wisdom School iyo bageze muri secondaire iwacu tugirane amaprograme yose aba yinjira aza mu Rwanda, barabaza bati Wisdom School, ko Wisdom School ni mashuri ya mbere yo mu gihugu. Ibintu byose rero byiza bishaka gukora babanza batubaza. Iyo bashaka ubushakashatsi bari amashuri ya mbere mu gihugu, bakareba n'ayanyuma mu gihugu. Wisdom School ntibura mu mashuri ya mbere akorerwa mu bushakashatsi. Icyizere gikomeye cy'ejo hazaza cya Wisdom School adushyizemo, arakoze cyane, turamushimiye. Tukaba dukomeje no kubashimira kuba tukiri kumwe ahangaha. Bizera ko tutabarambiye cyane, byari ngombwa. Akanya nk'aka rero, akanya nk'aka turimo turagenda tugana ku musozo. Umunsi uciye ikibu, amasaha ari kugenda kandi urugendo ni rurerure, hari abajya kure, akaba ariyo mpamvu turayafite.